Wenda reka tugaruke ku bibazo wenda buba butandukanye nyine bw'ubumenyi rusange wenda tukaze divine. East Africa igizwe n'ibihugu bingahe? Ibiki? East African Community igizwe n'ibihugu bingahe? Tandatu. Nibi? U Rwanda, Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, Sudan. None se Minisitiri w'urubyiruko yitwa nde? Urubyiruko akomoza. Minisitiri w'intebe? Minisitiri w'intebe ntabwo nzi izina rye. Amatora ya Perezida wa Repubulika yabaye mu kuhe kwezi? Kwa munani. Simbyibuka ko ndumva byaba nko mu kwa munani. Ndumva byaba nko mu kwa munani. Nibyo? Nibyo. Amatora ya Perezida wa Repubulika yabaye mu kwa munani itariki eshatu. Minisitiri w'intebe yitwa Edouard Ngirente. Minisitiri w'urubyiruko yitwa Rosemary Mbabazi. Tuvuge uyu munsi divine, baraje barakubwiye ngo tugiye kuguhereza pozisiyo muri guverinoma y'u Rwanda, wahitamo uwuhe mwanya? Nahitamo kuba minisitiri w'ububanyi n'amahanga. Kubera iki? Kubera ko nazajya njya mu bihugu byinshi kandi ndabikunda nyine gutravelinga, namenya indimi nyinshi, namenya nyine amacultures agiye atandukanye, nyine mba numva byanyungura nyine ubumenyi bwinshi. The Zoom TV 24. Ikaze muri The Zoom TV, aho tuba turi kuganira mu gace kacu ka The Queens, aho tuganira n'abakobwa beza. Nk'uko mubibona twazengurutse kwa Rubangura, twageze mbese muri street yawo aho bibera. Tukaba rero tugeze mu kanya keza ko twaganira n'umutumirwa wacu, ariko njye mugiye kubana nawe ni Bazubagira Mutesi John. Nkwibutsa ko ino ari The Zoom TV 24, wakora subscribe kugira ngo ubashe kubona ibiganiro byacu. Nivuga nitwe divine, nitwele divine. Divine, tuye hehe, ukora iki mu busanzwe? Ntuye mu Kiyovu, ndangije kwiga nyine sinesikisi rasite, nta kintu nzabona cyo gukora. Nta kintu urabona cyo gukora? Nta kintu nzatangira gukora. Okay, divine muri make, divine ni muntu ki? Divine ni umukobwa nyine usanzwe. Mbese divine akunda iki, yanga iki? Divine abaye hate mu buzima bwe bwa buri munsi? Wadukorera plan y'umunsi wawe iyo ubyutse uko igenda? Ndabyuka nkitunganya, nkafata breakfast, mbyuka kare cyane, hari amasomo njya gufata mu mujyi mu gitondo kugera saa sita, ubundi nkajya mu rugo cyangwa izindi gahunda, nkareba filime nyine nk'abandi bantu bose barangije. Okay, during your free time ni iki wumva, icyo ukora ni iki? Ndeba movies, I talk to my friends, nkajya no kubareba nyine iyo bishoboka. Divine afite umukunzi? Yumva ateganya kumugira ryari? Nta gihe giteganywa kumugira, nyine nimubona nimvamo bizaba. Divine ati nimbona umukunzi wo niyumvamo. Ese watubwira umukunzi wiyumvamo uko aba ameze, uko ateye, ese uwo mukunzi ni muntu ki? Physically. Yaba physically, mentally, the way he talks or smile, describe how he could be. Okay, physically ntabwo nyine mbirebaho cyane nyine, kubera ko urukundo rujyaho rushatse, ariko nyine I prefer umuntu muremure utananutse, utari inzobe cyane nyine, utari nk'umuzungu. Ibindi uri nyine ushobora kuba uwo ari we nyine igihe turi kumwe, ntambeshye. Bajya bavuga ngo abakobwa nyine ngo abahungu b'inzobe ntabwo mubakunda, kubera ko nyine ngo bavuga ko abahungu b'inzobe ari imbwa, niko nawe ubyumva? Oya, ntabwo navuga ngo ni imbwa, kubera naba mbabaje umuntu umuhungu w'inzobe n'umukobwa wenda wiyumvamo abahungu b'inzobe, ariko nyine buri muntu ayo afite test. Yes, ku mubiri wawe, kuri body yawe.
ni iki kintu nyine udakunda? Akunda? Ntakunda, ntabwo nta kimwe naga nyine byose. Ni iki ukunda kurusha ibindi witaho cyane? Nkunda inzara zanjye. Abantu nyine muhura batandukanye ni iki bakunze kukubwira ati sha ufite iki n'iki cyiza? Ntabwo nakivuga. Oya ariko wakivuga nta kintu. Nese kukivuga bitwaye iki? Kukivuga bitwaye iki? Ok, ntabwo sinzi nyine. Ok, iyo ubyutse mu gitondo, si byo? Wenda abakobwa mukunda kwimakiya muri siga, mukunda kwireba muri miroir. Ni ikihe kintu udashobora kuva muri miroir utarebye? Ndeba isura yanjye yose. Nyine ndireba mu maso. Ku isura harimo utugingo tune, harimo umunwa, amazuru, amaso n'amatwi. Ni iki nyine utindaho cyane? Nyine ntabwo ari ukunko njye mbireba, mba ndeba nyine. Mba ndeba ko ntazanye ibiheri, nyine nsa neza cyangwa nsa nabi. Ntabwo nyine ndeba ngo ijisho ngo ibiki. Ndetse nk'iyo rifite ikibazo nyine. Ushobora kuva mu rugo wibagiwe kwimakiya? Byaterwa n'aho ngiye ariko ntabwo nkunda kubyibagirwa. Nawe nyine mbikoze ntabwo nawe nabyibagiwe. Nawe nyine nabiretse. Ok, Divine muri make ujya ukurikirana ibintu bya entertainment? I guess so. Ok, mu bahanzi haba muri mu Rwanda no hanze ku migabane y'Uburayi ni uwuhe muhanzi ukunda? Ntabwo nkunda abahanzi cyane, nyine nkunda indirimbo ariko iyo nkunze indirimbo mpita nkunda n'umuhanzi. Nyine byangora kugira ngo mvuge specifically uwo nkunda, kuko nkunda indirimbo nyinshi n'abahanzi baziririmba. Ok, uwufana? Uwufana, uwo nafana? Nicki Minaj, Cardi B. Nk'umuntu rero w'umukunzi wa Nicki na Cardi B, ushobora kuba wagira akantu gato udukishiriza yaba ka Cardi B o Nicki? Ok, ni iyihe ndirimbo ugerageza nyine? Ntabwo nagerageza. Kubera iki? Kandi njye ndumva ufite n'ijwi ribimerite. Nakubwira indirimbo zabo nkunda. Ok, fine. Noneho muri iyi minsi ni iyihe ndirimbo uri kumva ubaye so attached nayo ukumva nyine from morning up to night niyo wakiyumvira? Just indirimbo ya Ayana Kamoha yitwa La Dot. Ntabwo nayiririmba. Kubera iki se? Ntabwo nayiririmba. Ni ukudukubitira akantu gato cyane. Ngaho nawe bana. Njyewe ntabwo iyo myiza ariko iyo mba yizi mba mbikoze. Iyo ari yo yose. Iyo ari yo yose. Ahubwo buriya wabanza njye nkaza gukurikira. Ok, Divine yanze kuturirimbira, reka mubaze. Usinda bwa mbere byari bimeze bite? Usinda bwa mbere? Mbese narasinze. Ndabizi se. Ntabwo nywa inzoga. Ntabwo nywa inzoga. Ntabwo nywa inzoga. Ntugeze kuzinywa zirananira. Zirakunanira. Nyine icyo gihe mbese wamenye umuntu amenya ko inzoga zamunaniye wenda ari uko yazinywe zikamurusha imbaraga. Iyo zakurushije imbaraga uba wasinze. Nyine narasipenze numva zirabishye. Nyine. Ok. Ujya mu mihango bwa mbere ni iki cyagutunguye? Cyantunguye. Urebye nacyo kubera ko nagiye muri boarding niga P6 nari nsanzwe mbibona ku nshuti zanjye nyine. Niki ntabwo byanunguye. Niki cyakugoye muri iyo situation? Cyangoye kwigengesera kugira ngo ntiyanduze. Ok, Divine se akigera boarding tujya twumva bamwe ngo bagereyo bakanyuzurwa ubuzima bwaho ibiryo ibiki bikabananira, wowe ni iki cyakunaniye cyakunyuze ku buryo uvuga ati iyaba bagikuragaho? Ntakikubwira ko nagiye mu P6 kandi P6 abana bato babafata nyine ukuntu neza, usibye gukumbura mu rugo nyine no kugira ubutesi nta kindi cyambangana. Wenda reka tugaruke ku bibazo wenda buba butandukanye nyine bw'ubumenyi rusange. Wenda tubaze Divine, East Africa igizwe n'ibihugu bingahe? East African Community igizwe n'ibihugu bingahe? Bitandatu. Ni ibihe? U Rwanda, Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, Sudan. None se Minisitiri w'urubyiruko yitwa nde?
urubyiruko ntabwo muzi. Minisitiri w'intebe ntabwo nzi izina rye. Amatora ya perezida wa repubulika yabaye mu kuhe kwezi? Kwa munani. Simbyibuka ko ndumva byaba nko mu kwa munani. Ndumva byaba nko mu kwa munani. Nibyo? Nibyo. Amatora ya perezida wa repubulika yabaye mu kwa munani Minisitiri w'intebe yitwa Edouard Ngirente. Minisitiri w'urubyiruko yitwa Rosemary Mbabazi. Tuvuge uyu munsi divine, baraje barakubwiye ngo tugiye kuguhereza position muri guverinoma y'u Rwanda. Wahitamo uwuhe mwanya? Wahitamo kuba minisitiri w'ububanyi n'amahanga. Kubera iki? Kubera ko nazajya njya mu bihugu byinshi kandi ndabikunda nyine gutravelinga, namenya indimi nyinshi, namenya nyine amacultures agiye atandukanye, nyine mba numva byanyungura nyine ubumenyi bwinshi. Ukunda gutravelinga, uyu munsi umuntu agiye kuguha gift arakubwiye ngo hitamo igihugu wifuza kujyamo, wahitamo ikihe gihugu? United States. Kubera iki? Kumva nyine nkunda kureba mu mubizi aho mbona nyine ubuzima busa nk'ubworoshye, simbizi nyine ko amafilime mba mbona byoroshye, mbona ari byiza nyine. Ni iki kijya kigutera amatsiko US wumva nyine ufite amashyushyu yo kuba wabona? Ukuntu biga nyine nkunda kureba ama high school movies aho ukuntu mba mbona nyine sinzi nyine ubugezi rero ko mbona ari byiza nyine. Ok, divine nkawe mukobwa mwiza twabashije kuganira nawe uyu munsi, ni iyihe nama wumva wagira abandi bakobwa beza, urubyiruko rw'abakobwa muri make? Inama izo ari zo zose? Inama njye nagira abakobwa bagenzi banjye ni uko bareka nyine, hari ukuntu abakobwa tuba tumeze nk'aho turi muri competition nyine, ukaba utabwira nyine umukobwa mugenzi wawe ngo nyine iki ni cyiza wakoze neza aha ngaha cyangwa wongera aha, nyine tukihutira kureba nyine on the negative side. Rero ikintu ngiye nabwira abakobwa bagenzi banjye n'abandi bantu muri rusange nyine urubyiruko, ni uko nyine twafatanya twazajya twa appreciatingana nyine hagati yacu, tukajya turebana on the positive side nyine y'ikintu, tukite ku bibi gusa. Ok, dushimira umutumirwa wacu twabanye uyu munsi, turamushimira cyane. Ok, wambonye ute? Uri cheerful, friendly. Ntabwo nyine ntabwo bigoye nyine kuba umuntu ari kumwe nawe kuganira nawe nyine. Ku buryo ubutaha nkubwiye ngo tubane mu kindi kiganiro wabyemera? Nabyemera. Ok, ndagushimiye cyane. Jesse wambonye ute? Nawe friendly. Twanaganiriye. Turagushimiye cyane we twabanye divine, n'ubutaha twemereye ko tuzabana nawe si the queens gusa, even n'ahandi twabasha kumutumira kandi tukabana nawe. Yalde Zoom TV tukibutsa gukora subscribe ukabasha kubona ibiganiro byacu. Nawe utarakanda subscribe, kanda ako kamenyetso k'umutuku kanditseho subscribe kugira ngo uzajye ubona n'izindi video zitandukanye utasanga ahandi. Turabakunda.